Ibaza umwana aratashye, uri se yambaye ipantaro ayimanuye, aragaragaza boxer yiwe, ngo ni umwana koko. Noneho buretse gato, inzovu, hari n'umwana ugira gute, wenda tuvuge wenda yitwa, yiga primary, wenda senior 6 ya wenda agiye gukora secondaire. Six, Senior six. Yitwa yiga primary senior 6, ntabwo bihuye se? Itabi ni ryiza, rituma uvuga Icyongereza n'Igifaransa. Njyewe Wowe iki? Yese. Itabi ni ryiza, rituma uvuga Icyongereza n'Igifaransa. Njyewe Uri mu kiganiro se? Ariko oya, ntabwo ndi mu kiganiro, ndi muri toilette. Njyewe Yesu ndi kugenda mubona mu byo ndi. Yesu wamubonye yaka, Yesu wamubonye. Haleluya. Jesus, je vous salue Marie Dodi. Kanyobya, wambabariye. How old are you? I'm very nice, very well, I'm very best. How old are you? I say this. Again, how old are you? Kanyuko. Ye kuririmba. Okay, tangira. Hari umukobwa Keriya yanditse amateka mu rusisiro, aha abasore bose b'ikaritsiye yabateye ubusambo. Uyu mukobwa Urakoze, mubwire. Urakoze. Uyu mukobwa reka mubabwire, yahitinze cyane mubabwire. Umugati mu Cyongereza bawita ngo iki? Twagiye. Pain coupé. Byose. Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!